kadushime Imana iduhaye amahirwe kugira ngo tuganire ijambo ryayo ni iby'igiciro cyinshi. Ni ubuntu Imana itugiriye, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Tuyoganira amagambo meza cyane ari gukomeretsa n'ubundi aho twari turi ku isabato, aho turi kureba ubutumwa bureba abantu bo mu itorero cyangwa mu gihe cy'Laodikiya, itorero ry'Imana riri mu gihe cyo gucirwa urubanza. Ese umuntu uri mu rubanza ni iki Imana imukeneye? Mu cyigisho cy'ubushize abo twabanye ku isabato twabonye yuko icyo Imana ishaka kuri Laodikiya nicyo Imana ishaka ku ishyanga ry'Abisirayeli mbere yo kwisaza. Cyari ni mwihane, ubwami bw'Imana bugenje gute? Ni mwihane, ubwami bw'Imana buri hafi. Na Yohana umuhishuzi, ubutumwa Imana yamuhaye ni ubutumwa buvuga ngo ni mwihane, ubwami bw'Imana bugenje gute? Ni mwihane, abonda bacyaha abantu bihana nuko by'umwete mugenze gute? Mwihane. Ubu ngubu rero tuyoganira twabonye icyigisho cyiza cyane ku isabato kitwereka icyo Imana ishaka ku bantu b'i Laodikiya ni ukubyarwa ubwa kabiri. N'uburyo cyigisho tugiye kuganira ntabwo tujye kuri iyo nsanganyamatsiko, tuyoganira icyigisho cyiza cyane kitwereka guhamagarirwa kwera. Niyo nsanganyamatsiko tugiye kureba. Imana ntabwo ihamagarira abantu bo mu gihe cya Laodikiya umuhamagaro usanzwe, oya. Ahubwo Imana kuduhamagara umuhamagaro urenze, ni ukuduhamagara kuba kwera kurenza uko tumeze uku nguku. Wirebeho uvuga uti niba ukomeze niba nirata ukomeze nk'uko wa mufarisayo yari ameze, ko twabirebonye ku isabato ishize. Imana ikaba itarabishimye. Ni iki Imana impamagarira uyu munsi? Imana iri kumamagara kugira ngo imbwire ngo Alain, era kurenza uko umeze, kiranuka kurenza uko umeze, jya ku rundi rugero rurenze urwo ugenje gute. Urwo uri no muhamagaro Imana iri guhamagarira abantu bo mu gihe cya Laodikiya. Uyu muhamagaro tugiye kwiga rero twifashishije umugani mwiza cyane Yesu yaciye, umugani uboneka mu gitabo cyo muri Luka igice cya 15. Niyo tugiye kureba. Muri iki gice akenshi iyo turi kwiga umugani w'umwana w'ikirara twibanda ku mwana wagiye akararagira akajya kure iwabo. Nyamara ntabwo tujya dufata umwanya ngo dutinde intekerezo zacu dutekereze cyane ku mwana wasigaye mu rugo kandi nyamara umutima we waragiye kera. Akenshi iyo turi kwiga umugani w'umwana w'ikirara, dufata umwana wagiye kure y'iwabo akararagira pe. Uwo twese turamucyaha, uwo twese turamugaya, uwo twese tuzi kumucira urubanza, uwo twese dusobanukiwe ibye neza, ndetse tunabitindaho ukuntu. Nyamara hari undi mwana Imana ishaka ko dutindaho muri uyu mugani, we wazimiye atarigeze ava iwabo, ataravuye mu rugo. Ari mu rugo rwo kwa se, nyamara uyu mwana yagenje gute? Yarazimiye. Uyu mwana we tugiye gutindaho. Uyu mwana muri uyu mugoroba ndifuza ko tumureba. Kubera iki? Uyu mwana arashushanya Laodikiya. Yazimiye kandi ari hehe? Ari mu rugo rwo kwa se. Imana dufasha kugira ngo tugenze gute tubyumve. Muri uyu mugani wo muri Luka igice cya 15 harimo ibintu nifuza ko turi bugarukeho. Icyambere, se wabo bana bombi, yaba ari umwana wagiye kure y'ukwa se, yaba ari n'umwana wasigaye mu rugo, aba bana bombi bafite se umwe, kandi se ashanya Imana data wa twese. Imana data wa twese ni Imana y'urukundo, ikunda abagiye kure yayo kimwe n'uko ikunda abari hafi yayo. Icya kabiri, umwana wa bucura, uriya mwana wararagiye akajya kure, kugira ngo bitworohere kumva, ashushanya abapagani cyangwa se abanyabyaha n'abakoresha b'ikoro nk'uko twabibonye mu cyigisho cyo ku isabato. Icya gatatu, uyu mwana w'imfura mu gihe cya Yesu yashushanyaga abafarisayo n'abanditsi. Mu gihe cya Yesu nicyo uyu mwana ashushanyaga. Ndifuza kubisaba mpereye hejuru, se w'abano bana bombi, yaba ari umupagani, yaba ari n'umukiranutsi, yaba ari wagiye kure kwa se cyangwa n'uri hafi, bose bafite se umwe ubakunda kimwe, ubitaho kimwe, ariko urwo rukundo rwa se ntirubuza umwana we kuba yamuvaho akajya kure. Bakurikiye? Se w'abana bombi ashushanya nde? Imana data wa twese. Kabiri, umwana wa bucura ashushanya
ishyanga ababise bitaga abapagani cyangwa se abakoresha bikoro cyangwa amabuye cyangwa se ingurube cyangwa imbwa, niko babitaga amazina atandukanye. Uyu munsi twebwe ab'i Laodikiya twavuga ko umwana waragiye ashushanywa n'abo tuzi bose twita yuko bari mu rwunge rw'ibigize Babuloni. Ariko umwana w'imfura washushanya nde? Umwana w'imfura ashushanya mu gihe cya Yesu yashushanyaga abafarisayo n'abasadukayo kuko bari mu rugo rwo kwa se, bari bazitiwe n'amategeko y'Imana, rwose ntabwo bigeze bava mu ishyanga, nyamara bari baragiye kure y'Imana cyane kuruta wa mwana wagiye mu buryo bw'ibigaragara. Muri kino gihe uyu mwana w'imfura ashushanya nde? Muri kino gihe uyu mwana w'imfura ashushanya abagize itorero ry'Imana ryasigaye ryo mu minsi y'imperuka. Icyakora bakaba barayobye cyangwa barazimiye, batazi ko bazimiye kuko batigeze bavaho bagenje gute aho bari. Sofa aho tugeze ibintu turimo turavuga muri kubyumva, kuko kwanlokinga aya magambo make cyangwa se gufungura ibi bintu bikeya biratworera kumva kino cyigisho ku murongo Imana yifuza ko twaza kucyumviraho kubw'inyungu y'ubugingo bwacu. Turaza gusoma amagambo meza cyane ari mu gitabo cy'imigani ya Kristo. Niba arabagifite muze kukigeza hafi, nicyo gitabo turibuze kwibandaho cyane uyu munsi. Icya kane, kubaga ikimasa kibyibushye bishushanya urupfu rwa Kristo. Ariko se wa muntu wororaga ingurube kugeza ubwo yumva yuko wa mwana wavuye kwa se atazagira igitekerezo cyo gutaha, kubera iki? Kuko aho ari azibwira ko afite akazi, nyamara ako kazi kamugize umuretwa kurenza uko yari umwana mu rugo rwo kwa se. Uyu mworozi w'ingurube ashushanya Satani. Ikanzu wa mwana yambitswe ishushanya gukiranuka kwande kwa Kristo. Impeta yahawe ishushanya ubutware bwa se cyangwa se isezerano. Urugo rwa se rushushanya itorero. Igihugu cya kure umwana agiyemo gishushanya iyi si. Reka dusome aya magambo. Tumaze gukora incamake y'abantu cyangwa se y'ibigize uyu mugani, ndifuza kugira ngo noneho tujyane mu buryo buri butworohere. Haruvuze tubivuze twihuta, ngiye kubisubiramo. Se w'abano bana bombi byaba ari umwana kuko bombi barayobye, bombi niko Isaya 53 ivuga. Abo bana umwe yazimiriye kure yo kwase, kure rwo kwase, undi azimirira mu rugo rwo kwase. Akenshi turi kwiga uyu mugani dutinda kuwazimiriye kure yo kwase, ari nawe twita ngo n'uw'ikirara. Ariko umubi ni uwazimiriye mu rugo rwo kwase, kuko we amaherezo yo turaza kuyareba. Amaherezo y'uwazimiriye kure yo kwase turayazi, so muri Bibiliya we tuyumva. Nyamara amaherezo y'uwazimiriye mu rugo rwo kwase yo arazimije, nge nawe adusaba gukoresha ubwonko cyane kugira ngo tuyashakishe. Wagira amahirwe akagira ubuntu ku Mana n'uwayashakisha kugeza abonye amahirwe y'uwo mwana wazimiriye mu rugo rwo kwase. Donc umwana wa bucura rero wazimiriye kure yo kwase ashushanya abapagani, aribo bitaga amabuye cyangwa se ingurube cyangwa se imbwa cyangwa se n'andi mazina menshi. None umwana w'imfura mu gihe cya Yesu yashushanyaga abafarisayo n'abasadukayo. Kubera iki? Ntabwo bigeze bava mu itorero, ntabwo bigeze bava mu bwoko bw'Abisirayeli, nyamara imitima yabo yaragiye kure cyane y'Imana. Uyu munsi uwo mwana w'imfura tubivuze mu buryo bwahoranyije ashushanya abagize itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi. Kubaga ikimasa kibyibushye bishushanya urupfu rwa Kristo, kandi kwambika uwo mwana ikanzu bishushanya kumwambika gukiranuka kwa Kristo. Impeta uriya mwana yahawe ni isezerano, kuko impeta niyo kera bakoreshaga ku muntu yerekana yuko ari umutware ashyize kashe ku bintu. Urwo kwa se ni itorero. Igihugu cya kure umwana agiyemo ni iyi si. Turaza kubireba, nubwo hari wambwiye ati mbivuze nihuta, ariko muhumure turaza kubireba. Tugiye kwinjira mu cyigisho, nuko nagira ngo tubanze tudekode utwo tuntu, nituyinjira mu cyigisho bize kutworohera. Munyemere nanone mbere yuko dukomeza icyigisho tubanze twongeye dusenga. Mana yacu mutangabugingo, turagushimiye cyane, zongera gucyubahiro. Turagusaba tukwinginga ngo uvugane natwe mu ijambo ryawe, tujye kubumbura, ufashe imitima yacu kugira ngo irusheho kwegerana nawe. Dukoreshe ibyo utwara Imana, tubashe kugira ngo niba twarazimiriye mu rugo rwawe udutere kwihana. Reka ineza yawe itureshye Mana, itureze kugira ngo duhinduke,
kandi duke byuzuye. So Imana data mu izina rya Yesu. Amen. Mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka cya 15 umurongo wa mbere kugeza ku wa kabiri. Ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka cya 15 umurongo wa mbere kugeza ku wa kabiri. Handitse amagambo nifuza yuko yadufasha. Handitse nuko abakoresha b'ikoro bose n'abanyabyaha baramwegera ngo bamwumve. Iyo ni itsinda rimwe. Abakoresha b'ikoro bose n'abanyabyaha baramwegera ngo bamwumve. Harya ari umwana mukuru n'umwana muto uwumviye se ninde? Dukoreshe gutekereza gatoya. Ari umwana mukuru n'umwana muto uwumviye se, niba mwibuka neza ninde? Kugira ngo biborohere, reka twumve iby'uwa kabiri. Reka twumve uwa kabiri biraza kutworohera. Reka twumve umugabane wa kabiri. Baranditse bati: Abafarisayo n'abanditsi, ho nashize icyatsi. Abafarisayo n'abanditsi barabyivovotera. Harya muri uriya mugani haba harimo umwana wivovose. Ari umwana mukuru n'umuto uwivovose ninde? Mujye mureka twige Bibiliya neza. Narababwiye ntituziga ibintu bitureba. Uwivovose ninde? Aha, mwese musubirije icyarimwe. Murakoze Emmanuel, Kevin, Mignone, Hélène. Murakoze rwose. Iki nicyo nkundira kwiga Bibiliya. Mujye mureka twige Bibiliya. Tujye tugiye cyo kubwiriza ariko tujye n'icyo kwicara twige. Mu mugani kuko twese tuzi hejuru ukurangira. Tuzimo ko hari uwivovose. Ari ivovota ati: Njewe naragukoreye. Njewe nta nagahene wamaye ngo nishimane inshuti zanjye. Kuki uyu mwana wagiye gusambanira ibyawe akajya kubyayisha ubugoryi bwe? Kuki wamubagiye ikimasa kibyibushye? Uwo wivovose ninde? Mwese mwabisubije. Uwivovose ni iki? Uwivovose ni umukuru. Aha, ubwo wivovose bari umukuru mu yandi magambo. Abafarisayo n'abanditsi bahagariye umwana w'iki? Umwana mukuru wasigaye mu rugo. Niba turi hamwe mwandike amen muri chat. Ndamenya yuko turi hamwe. Aho niba muhumvise. Aha, murakoze Imana bamugisha. Ubwo tubonye yuko abafarisayo n'abanditsi iryo tsinda ryose rihagarariye umwana wasigaye mu rugo, kuko ibyo bakoreye Yesu ni nabyo Yesu aza kugaragaza mu mugani. Ubwo niba abafarisayo n'abanditsi bahagariye umwana mukuru, bisobanuye ngo abakoresha b'ikoro n'abanyabyaha bahagariye umwana. Ubwo abakoresha b'ikoro n'abanyabyaha bahagariye nde? Bahagariye umwana muto, kuko bo baje kuri Yesu badashaka kumwivovotera, badashaka kumugerageza, ahubwo bashaka kumwumva, kandi kumwumva bikazabahesha agakiza. Nitwumva aho dutangiriye biraza kutworohera cyane kumva kino cyigisho, kuko ntuze gutinda ngo umuganirwa w'umwana w'ikirasanzwe muzi. Yego usanzwe uwuzi, ariko hari ibindi bintu Imana ishaka kukwigisha ahari utigeze wumva. Kandi impamvu tumashaka kuyikwigisha si kugira ngo ngere umenye ku bundi, ahubwo Imana iragira ngo ibikwigishe gutere kwihana. Bantu b'Imana turi hamwe. Imana dufashe kugira ngo twumve kino cyigisho rwose. Nasenze cyane kugira ngo Imana dufashe tuze kumva aya magambo. Tubonye amatsinda abiri yari imbere ya Yesu. Itsinda rimwe ryashaka kumwumva, irindi ryo ryari imbere rishaka kugenza gute? Kwivovota. Kandi mu mugani nkuko tugiye kwinjiramo tukagenda twinjiramo buri kantu, turabona yuko uwivovose yari umwana mukuru wasigaye mu rugo. Ubwo deshe ibyo byatworohereje, dusa tumenya yuko umwana mukuru ashushanya nde? Ashushanya abafarisayo n'abanditsi. Umutoya ashushanya abiyumvamo ko ari abanyabyaha. Icyaguha muri mugoroba ukaba wiyumvamo ko uri umunyabyaha. Icyaguha ukaba utiyumvamo yuko uri umukiranutsi, ukaba utaruhinyura abandi bafasha n'abanditsi, ahubwo ukavuga uti Mana mbabarira ko ndi umunyabyaha. Umva icyo Imana ishaka kuri Laodikiya, kandi icyo ngicyo niyo ntambwe ya mbere kugira ngo umunyabyaha akire bishoboke. Excuse me. Dukomeje. Yesu arangije abacira umugani.
arababwira ati turacyari muri Luka 15. Hariho umuntu wari ufite abahungu babiri. Umuhererezi abwira se ati, data, mu mugabane unkwiriye nuko agabanya amatungo ye. Na hano hari ikintu Imana ishaka ko twumva. Uyu mwana muto icyatumye yitwa umukoresha w'ikoro n'umunyabyaha nuko muri we icyo ashaka nuko arashaka iyo umuntu avuga ngo mpereza, harya abashaka kwica kamere ye cyangwa abashaka kuhaza kamere ye. Uvuga ngo kanshyireho comment kugira ngo ndebe. Uvuga ngo iyo umuntu avuga ngo mpereza aba agira ngo kamere abashaka kunezeza kamere cyangwa ntago abashaka kunezeza kamere. Uyu mwana muto yashaka kunezeza kamere. Mwene magambo, abanyabyaha n'abakoresha b'ikoro bari abantu batajyaga bashijisha uruhande bari bariho. Bari abantu rwose gukora ibyaha kuri bo babikoraga ntacyo bitwaye, kuko kamere yabo bumva kwinezeza ntacyo bibatwaye. Ariko ku rundi ruhande, umwana wari mu rugo we, ibyo turaza kubireba mu kanya, uyu mwana mutoya ubwo yabwiraga se ati, data, mu mugabane w'ibyanjye. Ni ikimenyetso cy'uko uyu mwana yikundaga. Umutima wo kwikunda ntabwo wari wagacika muri we. Ese kambabaza, uyu munsi hari abantu bitwa ko ari abakristo, ariko ibintu byose bumva ari abantu bagomba gukorerwa, ari abantu ibintu byose bigomba kungura aho kugira ngo bungure abandi. Yego cyangwa oya? Uyu mwana muto mbere yuko afata kino cyemezo cyo kugira ngo ajye kunezeza kamere, ajye kunezeza self inarijye, nuko yumvaga mu rugo rwa se harambiwe, kuko hari amategeko menshi cyane. Yumvaga mu rugo rwa se amategeko yaho amuziritse, amugose, ku buryo byamugoraga kumva afite umudendezo. Yumvaga nta mudendezo yabonera mu rugo rwa se bitewe n'amategeko yari arurimo. Bituma uyu mwana afata icyemezo kibi, afata icyemezo kigayitse, abwira se ati, njyewe ngiye kunezeza kamere yanjye, ngiye kunezeza ubugingo bwanjye, ngiye kunezeza umubiri wanjye, ngiye kujya kuwukorera ibyo nshaka byose. Uyu mwana yizeraga ko amahoro yabonera kure y'urugo rwa se. Kuri we niko yabyumvaga. Yumvaga ko amahoro menshi yayabonera kure yo mu rugo kwa se. Ese uyu munsi mu rugo, uyu munsi hari abantu bumva yuko amategeko y'Imana aremereye, agoye. Bijya bitubaho tukumva amategeko y'Imana aratunanije. Iyo ni intambwe ya mbere uriya mwana yateye kugira ngo ajye kure yo kwa se. Mu gitabo cy'imigani ya Kristo tukatusome amagambo bavuze mu cyigisho cya mbere nako volume ya mbere kuri chapitre 16 ivuga ngo umwana wararutse akagaruka kwa se. Imigani ya Kristo chapitre 16 volume ya mbere ivuga ngo umwana wararutse akajya kwa se. Banditsemo amagambo meza, ndifuza ko tuyasubira hamwe. Baranditse ngo uwo muhungu muto yibwira ko nta mudendezo afite kwa se. Ese natwe kugira ngo twinezeze cyangwa tugire amahoro, uyu munsi twashize iruhande Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi. Uyu munsi hari abantu bumva yuko ibintu byande nawe biragoye kugira ngo twihe amahoro, tugatangira kugira ibintu bimwe na bimwe tujya dutsemba, tugira dushyira ku ruhande. Uyu muhungu muto niko yibwira ko nta mudendezo afite kwa se. Yumvaga amategeko, yumvaga gahunda, yumvaga ibyo Imana ashyizeho bigoye. Nibwo agambiriye gukora ibyo yishakiye. Uko no kunezeza inarijye cyane rwose. Ntiyashatse kumvira ibyo se amutegeka, ahubwo yashatse kubona umurage, kandi yajya kubavuga se apfuye. Yishakira kwinezeza, yari amara igihe gito, ntiyita ku munezero w'igihe kizaza. Umva ikibazo gikomeye abantu benshi uyu munsi bari guhura nacyo. Reka ndeke kuvuga ngo bazahura nacyo. Uyu munsi haba ari abantu bari gushaka inyungu z'igihe gito, nyamara ibyo bintu bakabazi neza ko no mitima yabo Imana yarabijeje yuko bizababuza umunezero w'igihe kizaza. Uyu munsi uyu mwana icyemezo yafashe cyaba gihwanye n'ibyemezo uyu munsi biragenda bifatwa, aho
umuntu yumva hari umunezero cyangwa hari inyungu runaka z'igihe gito, atakwemera guhomba, atakwemera kwiyima, kandi mu mutima we azi neza yuko hari umunezero igihe kizaza, ibyo bintu bizamubuza. Uyu mwana nicyo cyemezo kibi yafashe. Ijambo ry'Imana ku murongo 13 aho twari tugeze batubwira icyemezo kibi yafashe. Aranditse ngo Luka 15:13, iminsi mike ishize umuhereza ateranya ibintu bye byose, aragenda ajya mu gihugu cya kure, yayisha ibintu bye ubugoryi bwe. Nubwo uyu mwana ahagarariye abapagani, itsinda ry'abanyabyaha, abanyabyaha niko bameze. Abanyabyaha bari kuvugwa hano ntabwo ari abanyabyaha bakora ibyaha rwihishwa. Abanyabyaha bari kuvugwa hano ari abanyabyaha bakora ibyaha bagatanga impamvu, excuse z'impamvu zatumye bakora ibyaha. Oya, ni umunyabyaha umaramaza akerura akavuga ngo nyine ngiye kubikora, kandi ko kagenza gute akabikora. Ariko Imana ishimwe yuko uyu munyabyaha Imana yifuza kumukiza, nkuko nanjye nawe Imana yifuza kugenza gute kudukiza. Uyu mwana yagiye kwinezeza mu byo mu isi mu buryo bwose, yagiye ahadashobora kugira umutegeka. Ese haba hari itsinda ry'abantu babayeho batakigira ikintu kibategeka? Abo bahagariwe n'itsinda ry'uyu mwana witwa umwana wagiye kure kwa se. Ariko nkuko muri uyu mugani bigaragara, umunezero abikuyemo n'uw'igihe kirambye cyane n'uw'igihe gitoya. Umunezero akuye mu kujya kure kwa se n'uw'igihe kirambye cyane n'uw'igihe gitoya. Uko umuntu ashyira intera hagati ye n'Imana, niko nubwo yakwibwira ngo bigiye kumuha amahoro, nubwo yakwibwira ngo bigiye kumuha umunezero, nubwo yakwibwira ngo bigiye kumuha umudendezo, ibi bintu bizarangira uyu muntu bimugizeho ingaruka mbi zikomeye zirenze cyane zo dusoma muri uyu mugani w'umwana wagiye kure kwa se. Uyu mwana ubwo turi kuvuga ibye, uyu mwana ahagarariye umugabane w'abantu bazimira bakajya kure kwa se. Mu bigaragara umuntu wese akabibona yuko bagiye kure kwa se, ariko ntabwo turi bwirengagize umugabane w'undi mwana wazimiriye mu rugo kwa se, cyane yuko ibyigisho turi kwiga ari ibyigisho bigendereye nyirizina uwo mwana wazimiriye mu rugo rwo kwa se, witwa umwana mukuru uhagarariye itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi. Uyu mwana muto ijambo ry'Imana rivuga yuko yagiye akayisha ibintu bye byose ubugoryi bwe, ko tumaze kubisoma umurongo 14 no 15. Uyu mwana batubwira ibyo yakoze. Ntabwo nshaka kumutindaho cyane nubwo kumuvuga ari ingenzi, ariko ndashaka kuza gufata umwanya munini cyane tugatinda kuri uriya mwana wasigaye mu rugo kwa se. Luka 15:14-15 abimaze byose, amaze kubyasha ubugoryi bwe, inzara nyinshi itera muri icyo gihugu, atangira gukena. Aragenda kwa umuntu wo muri icyo gihugu, amwohereza mu gikingi cye kuragira ingurube kugira ngo ajye arya ibyo izo ngurube zasigaje. Ndetse ngo yarabyifuzaga, niko ijambo ry'Imana rivuga. Ubanza yarabyifuzaga, ariko no kubirya bikamubera ikibazo gikomeye. Muri cya gitabo nabwiyaga cy'imigani ya Kristo volume ya mbere baranditse amafaranga yari yaramushizeho, inzara yari igiye kumuhitana, n'ishuhe yari yarahindutse, yiyumvagamo ko ntacyo akimaze ku isi. Amagambo nashakaga cyane kuruta ayandi ni aya ngaya, nuko ntayasurinye, ngo yari uwo kugenza gute, yari uwo kubabarirwa. Amen. Uyu mwana atangiye kubona ko ntacyo kwishingikiriza aho afite, amaze kubona yuko ibyo yibwiraga yuko bizamuha umunezero n'amahoro ntacyo bimuhaye, yabonye yuko akeneye imbabazi, kandi imbabazi yagombaga gukomora kuri se. Haleluya. Mbega umwana wazimiriye kure kwa se, ukuntu icyifuzo yagize mu mutima. Bibabaje cyane kubona umwana wazimiriye imbere mu rugo rwo kwa se atigeze agira icyo cyifuzo, kandi Imana uyu munsi akaba aricyo kibazo Imana ifite. Imana ikibazo ifite ni ikibazo kibaza ngo mbese koko ale bazimiriye mu rugo rwanjye ni ryari azumva ko akeneye kubabarirwa bikamutera kwihana? Ese hari umuntu wabarirwa atifuje kwihana? Umuntu arihana akabona kwifuza kubabarirwa. Iyo umuntu atangiye kubazwa n'icyaha cye, aba atangiye gutera intambwe nziza iyo ageze ku rwego rwo kwifuza kubabarirwa. Barakomeje barandika, wa musore wirataga ngo arashaka umudendezo, ngaho aho yari ageze mu bubata yikururiye. Ntago ari Imana yamushyizemo, si na so wamushyizemo. Nawe rwubata urimo uyu munsi niwe wagenje gutera, niwe wabwikururiye.
niyo bwikururiye bitewe n'amahitamo yawe. Yari afashwe no gukiranirwa kwe, yicaye aho yari aragiye ingurube yigunze, yifuza guhazwa n'iby'izo ngurube zaryaga, ariko ntihagira ubimuha. Uyu mwana waryaga ibyo kurya by'ibwami, akara ku meza amwe na se wari ufite abagaragu nabo ubwabo baryaga bagasigaza. Uyu mwana murumva yari arimo, yari ariho cyangwa yari yarapfuye? Uyu mwana yari ameze nk'uwapfuye. Niyo mpamvu akenshi n'Abayisirayeli batajyaga babara abapagani nk'abantu bazima, babitaga ingurube, babitaga imbwa, babitaga ibuye, babitaga ibintu biri aho, ntabwo babaraga nk'abantu bazima bafite icyo bamaze. Niko babafataga. Icyakora nubwo babafataga gutyo, bari bafite ikibazo gikomeye kirengeje icy'abapagani bo hanze. Kandi kambivuge mu buryo bweruye, uyu munsi natwe nubwo twumva yuko abantu bari hanze itorero ry'Abadiventiste ari babi, nubwo twumva yuko rwose bayobye, nubwo twumva rwose yuko inyigisho zabo zabajyanye kure y'Imana, yego nibyo pe. Hari umuntu uha umucyo n'urugero ukamubwira utumva ibintu byo gusenga imyuka bapfuye si byiza, ibintu byo kwambaza Mariya rwose ijambo ry'Imana ricaye iteka, ukagenda ukabwira abantu gusenga ku cyumweru ni bibi pe, nta n'ubwo ijambo ry'Imana ribyemera. Kandi koko ugasanga uwo muntu aravuga ati mva nubwo mbyemeye ntabwo nzabivamo. Uwo muntu tugasaba tuvuze tuti erega umuntu arapfuye, kwizera ko ntabwo kiriho. Nyamara wa mwana wasigaye mu rugo, abo twatangiranye icyigisho twabibonye, twabonye yuko uriya mwana asigaye mu rugo, ukwivovota kwe kwari rwanye uko Abafarisayo n'abanditsi. Kandi uyu munsi iyo turi kuvuga iby'Abafarisayo n'abanditsi turabashima cyangwa turabagaya? Ko mutansubiza nawe. Uyu munsi iyo turi kuvuga iby'Abafarisayo n'abanditsi turabashima cyangwa turabagaya? Jeni ati turabagaya, Grania turabagaya, Etienne turabagaya. Kandi twabonye ko Abafarisayo n'abanditsi, ayo magambo twayabonye muri Bibiliya, uretse ko mu kanya ko hari n'igihamya kibyerekana cy'imigani ya Kristo. Abafarisayo n'abanditsi twabonye ko bahagarariye bandi umwana mukuru, kandi uyu mwana mukuru twabonye ko ntiyari abapagani, ntiyari abanyabyaha, ntiyari abakoresha b'ikoro, ahubwo yari ahagarariye uwo mwana mukuru. Ariko nyirizina uyu munsi ninde? Ni twebwe, ni itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi. Imyanya magambo, Imana iradushima cyangwa iratugaya? Imana iratugaya ndetse cyane. Yisomye ku murongo 24 nubwo tubize kuhagera, batubwira yuko uyu mwana ise ubwe ni watanze declaration, iravuze ngo umwana wanjye yari yaragenje gute? Yari yarapfuye. Myani magambo, kujya gusigazwa n'ibyo ingurube. Ubundi abise bapingaga, basuzuguraga cyane ingurube, babifataga nk'ikintu kizira. Kubona umuntu yagiye kwifuza ibyo kurya by'ingurube, uwo muntu bashaka no kumukorera ikiri, bakamushyingura, akavuga ati uriya muntu yagenje gute? Yarapfuye. Se w'uyu mwana we yaravuze ati uyu mwana ntakiriho, ahubwo yagenje gute? Yarapfuye. Uyu mwana wanjye yari yarapfuye, ariko ubwo yemeraga kugaruka kwa se, isi yahise atanga declaration simburi yakoze mbere, aravuga ngo nubwo yari yarazimiye ariko agenje gute? Arabonetse. Nubwo yari yarapfuye ariko agenje gute? Arazutse. Kujya kure ya se rero byari bihwanye no kuba uyu mwana atariho. Kugaruka hafi ya se akabana na se byari bihwaniye uyu mwana no kongera kugenza gute? Kuzuka cyangwa se kuvuka ubwa kabiri, aribyo byitwa kubaho bundi bushya. Amen. Reka amagambo nyasubiremo. Uyu mwana kujya kure kwa se ni utanze iyo declaration. Twabonye umufate Bibiliya Luka 15:24, ise nubwo bivugiye ati uyu mwana wanjye yari yarapfuye none agenje gute? Arazutse. Yari yarazimiye none agenje gute? Arabonetse. Kugaruka hafi yo kwa se rero, kugaruka kubana no kwa se k'uyu mwana byari bimuhwanye no kugeza gute? No kuzuka. Harya mu Roma batubwira yuko twebwe twapfanye na Kristo tukazuka na Kristo mu mubatizo, ariko atari umubatizo w'amazi gusa, ahubwo n'umubatizo wo kubyarwa ubwa kabiri, aribyo bituma umuntu ahinduka icyaremwe gishya. Haleluya. Ikizatuma wongera kuba muzima mu byamwuka nuko wongera kugaruka hafi ya papa wawe, nuko wongera kugaruka hafi y'Imana. Ibyo bizaguhanira no kuba nubwo wari warapfuye, nubwo wari waramaze imyaka myinshi mu cyaha, ibyo bizaguhanizwa no kugenza gute? No kongera kubaho, no kongera kuzuka. Icyakora niba wari uriho ukajya kure ya so, ukajya kure y'Imana data, ibyo biguhanira no kugenza gute? No gupfa, no kuba utagenje gute? No kuba utariho. Uyu mwana yababajwe n'icyaha cye, yaricaye aratekereza, aravuga ati Luka 15:18,
reka mpaguruke njye kwa data mubwire data nacumuye kuyo mu ijuru maso yawe ntibinkwiriye kwitwa umwana wawe makame nk'umugaragu. Ese uyu mwana yababajwe n'icyaha? Yababajwe n'icyaha cye mu buryo bukomeye kugeza ubwo uwari umwana atakifuza guhinduka umwana ahubwo yifuza kuba umugaragu. Icyakora nubwo isomo ryanditse gutya, hari amagambo nifuza meza, nifuza yuko dusoma cyangwa se reka mazanya surinye. Uyu mwana ava kwa se, uyu mwana ava mu rugo abo twatangiranye, ni iki yabwiye se? Yaramubwiye ati data genza gute? Yashaka kunezeza inariki, ariko agaruka kwa se. Aya magambo, iri jambo rakomeye, kare kajambo ko dusurinye. Agaruka kwa se ntabwo yifuzaga icyakongera kunezeza kamere, ahubwo yifuzaga ko se agenza gute? Amuhindura. Murimo murabibona? Ndashaka ngo mbe, ntabwo ngikeneye njyewe ibyo kugira icyo bikora kuri njyewe, ari njyewe ushaka kwinezeza. Ya wowe uzi byiza, wowe uzi binkwiriye, ahubwo genza gute? Mpindura, makambe. Yashakaga guhinduka, yashakaga ko kamere ye ihindurwa, kandi mu bigaragara none yishikije kuri se, ntabwo akishikirije kuri we ubwe. Abwira se ati makambe, ndashaka kuba uwo wifuza kumbawe. Amen. Mbega umwana ufite guca bugufi, mbega umwana wababajwe n'icyaha cye, mbega umwana w'icyitegererezo cyiza cyane cyerekana uburyo umuntu yagiye kure y'Imana iyo agarutse kwihana. Rimwe na rimwe yihana by'ukuri kuruta uwazimiriye mu itorero, uwazimiriye mu kuri, kuko we ibyo tugiye kubireba hasi, tugiye kureba ibintu bibabaje cyane. Umuntu wazimiriye mu itorero afite bibi. Imana igufashe kugira ngo n'ubifite unabyihana. Muri Somo 18 tubonye icyatumye uyu mwana yihana. Ese icyatumye umwana yihana ni iki? Ni neza se agirira abagaragu, kugeza ubwo nawe yumva ibyamubera byiza ari ukuza akibera umugaragu, ariko akagirwa neza nande na se kuruta uko yaza ari umwana, kuko yabonaga ayo mahirwe asa n'atagishoboka. Kugira neza kw'Imana harya natwe niko kugenza gute? Kugira neza kw'Imana niko kutureza kugenza gute? Ukwihana. Uyu mwana nawe yarejwe no kugira neza kwande? Kwa se. Ese ujya wiga kugira neza kw'Imana? Ese ahakuzengurutse ujya ubona kugira neza kw'Imana? Ese mu bikubaho byose ujya ubonamo kugira neza kw'Imana? Imana igufashe kugira ngo niba ujya ubona uko kugira neza kw'Imana, kwe kugusiga uko wari uri. Amagambo arumvikanye? Niba ujya ubona kugira neza kw'Imana, kwe kugusiga uko wari uri. Ntabwo uyu mwana abanje kwigira neza kugira ngo ajye kwa se. Oya, yaje afite umutima umenetse, yaje afite umutima ushenjaguritse, kandi umutima umeze gutyo nk'uko Imana itashobora kuwirengagiza, nako se uyu mwana yanze kugenza gute? Kuwirengagiza. Ajya kugenda yasabaga se ati mereza, ishaka kunezeza inarige, ariko yagarutse mu ishusho nshya, aho yifuzaga ko se yamuhindura, akamuhindurira stati. Amen. Ese nawe urifuza guhindurwa na data wo mu ijuru? Urifuza yuko akugenza uko ashaka? Luka 15:20 niho tugeze. Uriya mwana icyo cyifuzo cyiza kimaze kuza mu mutima we, ntabwo cyasigariye mu mutima gusa. Rimwe na rimwe mu gitabo cyitwa na Yesu niba neza no bavuze ngo kwifuza neza ntabwo bikwiye kugundirwa ngo bigarukire mu byifuzo byo mutima gusa, ahubwo nakeneye no gutera n'intambwe igasha kugira ngo bya bintu byiza yifuzaga binave mu byifuzo bihinduke iki? Bihinduke imibereho. Luka 15:20 yanditse wa mwana arahaguruka ajya kwa se. Amen. Agituruka kure, se aramubona, aramubabarira, arirukanka, aramuhobera, aramusoma. Yari agatanga declaration ko atura ibyaha? Oya. Yari agatangira kuvuga icyifuzo afite mu mutima we? Oya. Hano bavuze amagambo meza cyane yerekana yuko natwe iyo tubishaka tugatera intambwe nk'iyi intambwe uyu mwana yateye, nubwo byabikira umutima, ariko Imana ibona yuko tuzabishyira mu bikorwa. Imana yumva gusenga kwacu ikatwakira. Aya magambo aboneka mu gitabo cy'imigani ya Kristo, ikuvuga cya gitabo cya kera cy'umuhondo, volume ya mbere chapitre 18 ya 16, yitwa umwana wararutse akagaruka kwa se.
kuri paje ya 98 haranditse ngo nubwo watera intambwe imwe gusa wicuza. Bari kuvuga ku ntambwe umwana yateye agaruka ajya kwasi. Nubwo watera intambwe imwe gusa wicuza kuri so mu ijuru, azaguhoberana urukundo. Igitekerezo kibanza cyo kugarukira Imana umuntu agira, icyo gitekerezo gusa, igitekerezo kibanza cyo kugarukira Imana umuntu agira, Imana ikimenya rugikubita. Nta sengesho risengwa Imana itumva, nta n'amarira Imana iyoberwa nubwo byaba mu ibanga. Umwuka w'Imana ahora yiteguye gusanganira umuntu wese uje agana Imana, ndetse n'igihe umuntu ataratangira gusenga. Aya magambo atangaje. N'igihe umuntu ataragenza gute, n'igihe umuntu ataratangira gusenga, ubuntu bwa Kristo bwihutiye gukorana n'ubuntu bukorera mu mutima w'uwo muntu. Reka amagambo aryoshye. Amen. Murumva yuko ku muntu wumva yararagiye kajya kure y'Imana, oya akanezeza irari rye kugeza ubwo kunezeza irari rye byamukiza intera nini hagati ye na Kristo. Uyu muntu agahita yumva umworero wagiye hagati ye na Kristo. Uyu muntu yagitangira gusenga, none ataje kubwira Imana ngo mpereze ibi, ahubwo ashaka kubwira Imana ngo ndifuza komba. Uwo ushaka kugenza gute? Ushaka komba we. Icyo cyifuzo cyiza mbe kurukinyura umutima w'Imana. Imana bidufasha kugira ngo icyifuzo cyo guhinduka bundi bushya kibe icyifuzo cya buri muntu wese muri twebwe. Umurongo 21. Uwo mwana ntabwo byarangiriye mu kubyifuza gusa ngo cyangwa agiye kwase, nagera kwase ntiyatura ibyaha, ahubwo ahageze yaranabyatuye. Nawe niko niba wifuza kugarukira Imana, cyane ko twabonye ko ubutumwa kuri Laodikiya rutongo kwihana. Wifuza kugarukira Imana ukeneye kwatura icyaha cyawe, ariko murebe ikintu se yamukoreye nacyo gitangaje. Uwo mwana aramubwira ati, uwo mwana akigera kwa se kimara kumuhobera, uwo mwana yise yatura, abwira se ati, data nacumuye kuyo mu ijuru no mu maso yawe, ntibinkwiriye kwitwa umwana wawe. Mwana magambo yakagombye gukomeza ngo avuga ati, reka nibere umugaragu mpaka mbe umugaragu. Siko mu mutima we icyo cyose yari afite, ariko kimara kwatura se yahise amukupa mu ijambo, yahise amucamo hagati. Ntabwo ise yemeye yuko uyu mwana akomeza ngo yisabire umurage wo kuhinduka iki, umugaragu. Oya, kwatura icyaha cye gusa akavuga ati, ntibinkwiriye kwitwa umwana wawe, kwitakariza icyizere, kumva yuko noneho ari kudepanda kuri se 100%, byatumye se amuca mu ijambo. Se ako kanya ahita abwira abagaragu bati, nimwihute muzane vuba umwenda uruta iyindi mumwambike, umwambike n'impeta ku rutoki n'inkweto mu birenge. Aya magambo twatangiye twabonye icyo ashushanya. Twabonye ko iyi kanzu ushanya gukiranirwa kwande kwa Kristo, iyi mpeta ishanya isezerano rishya umuntu ahabwa, kandi inkweto ni ubutumwa bwiza. Imana iba yifuza no yuko umuntu yababariye, umuntu wambaye gukiranirwa kwa Kristo, uyu muntu we Imana ibasha gutuma akajya kubwiriza ibintu byamukorewe, ibintu byamuhinduye. Ntajya kubwiriza ubutumwa buzakiza abantu ngo basigare adakishijwe, ahubwo akabwiza abandi ibintu nawe ubwe azi neza ko byagirira imibereho ye akamaro. Se uyu mwana yese amuca mu ijambo, byanze guhita yemere yuko uyu mwana yasabira umugaragu umugabane wo kugira ngo ahinduke umugaragu. Iki nicyo Kristo natwe adukorera. Kristo ashaka yuko niba tuvutse ubwa kabiri tuba abana mu rugo rwe, tuba abana mu rugo rwe. Amen. Dukomeje ku murongo 23, kuko turacyari kugana ku mwana wo wazimiriye mu rugo. Nabwiye ko aho nifuza kuza kwatinda, kuko ibindi byose hari igihe tubitindamo, ariko umwana wazimiriye mu rugo ntitumutindaho cyane. Murongo 23 kugeza ku 24. Muzane n'ikimasa kibyibushye mu kibage tujye twishime, kuko uyu mwana wanjye yari yarapfuye none akaba azutse. Twabonye mu Baroma natwe umuzuko tugira. Umuzuko tugira ni ukubyarwa ubwa kangahe? Ubwa kabiri, nk'uko mu Baroma igice cya 8 havuga. Imana iyo tubyaye ubwa kabiri tuba twarapfuye. Iyo twagiye kure y'Imana, iyo tugarukiye Imana, Imana ikatubyara ubwa kabiri, tuba tuvuye mu rupfu tugenje gute? Tugiye mu buzima, mu bugingo. Yari yarazimiye none arabonetse, nuko batangira kwishima. Iki kimasa gishushanya urupfu rwa Kristo. Urupfu rwa Kristo ruhongera bya byaha byacu byose. Urupfu rwa Kristo rwongera kutwunga n'Imana, bitewe nuko tuba tugenje gute? Tugarukiye Kristo. Umurongo 25. Ariko wa mwana w'imfura we, aho naganaga sasa noneho turageze. Ariko wa mwana w'imfura we yari ari mu murima,
amaze kuza ageze hafi y'urugo yumva abacuranga n'ababyina. Uyu mwana w'imfura nta nubwo yigeze agira amatsiko yo gushaka kwinjira muri urwo rugo, nta nubwo yigeze ashaka kwinjira mu mfuruka zo kugira ngo amenye iby'ubwiru bw'Imana, amenye umunezero Imana igira umunyabyo agenje gute yihane. Mwumve uyu mwana mukuru ashushanya imigani ya Kristo. Nabwiye ngo uyu mwana mukuru ndifuza ko tumutinda. Imigani ya Kristo kuri page y'ijana. Imigani ya Kristo kuri page y'ijana naranditsemo. Uwo muhungu mukuru ashushanya abafarisayo bo mu bihe byose. Ngo abibo bihe bingana iki? Ese kambabaza. Nyagiye intera amabuye ariko. Natwe mu bihe byose turimo kaduhera aho ngaho. Muri iki gihe natwe mu bihe byose natwe turimo, aya magambo ni Imana yandikishije. Mu bihe byose natwe turimo. Niba mwemeranyije nanjye ko natwe iki gihe cyacu kiri mu bihe byose, none natwe twaba muri ibi bihe byacu hariho abafarisayo. Yego, reka kujya kure cyane wenda tutarebera ku bandi. Natwe kubateraniye muri kino cyigisho ubu turimo turiga muri kano kanya butuvugana, natwe muri twebwe twaba turimo abafarisayo. Kuko Yesu yavuze ngo abafarisayo bibe bingana iki byose. Uyu muhungu mukuru nagashanya abafarisayo mu gihe cya Yesu gusa, ahubwo batangiye kudufungurira kugira ngo uyu mugani twe gukomeza kuwurebera ku bandi, ahubwo natwe tuwizaneho. Uko tuzakomeza kujya imbere mu byigisho tuzareba uburyo no muri kino gihe cyacu natwe muri Laodikiya, ahubwo umugabane munini ku ijana purusa hafi 99% z'abagize itorero ry'Imana natwe turi abafarisayo bo mu minsi y'imperuka. Aya magambo ari imbere yanyu, igitabo ndagifite hano. Ngicyo igitabo cy'imigani ya Kristo, page y'ijana, volume ya mbere. Nababwiye uyu muntu ashushanya abafarisayo bo mu bihe bingana iki, bo mu bihe byose. Uyu muhungu mukuru cyangwa se uriya mwana asigaye mu rugo ashushanya abafarisayo mu bihe byose, batishimira ko abo bita abanyabyaha bihana. Bibwira ko ngo ubwo batashayishije mu byaha bihesheje gukiranuka, biyita abana bo mu nzu y'Imana, nyamara bakayikorera nk'abacancuro badakorana urukundo, ahubwo bakorera ibihembo, bareba Imana nk'aho ari umukoresha w'intavumera. Amagambo arababaje cyangwa arashimishije kubona umuntu azimirira mu rugo, akazimira mu itorero ry'Imana, akavuga ngo pfa kuba ntarashayishije, ariko nubwo ntagera ku rugero rwo kwera birahagije ngo bare abanyabyaha bandi nabo bazabanze bamere nkanjye. Siko tujya tuvuga, pfa kuba ndi mu itorero, pfa kuba ntarashayishije, pfa kuba mfite ibyo nkorera Imana, ariko ubwo ntameze nk'abari abanyabyaha. Siko tujya tuvuga, tugashyira n'amakomparezo. Uyu muntu rero murabona yuko ni wa muhungu mukuru, kandi iby'umuhungu mukuru birabaje cyane. 23 kugeza 29 bagiye kutubwira uko byagenze. Baranditse 26 kugeza 29 turi kuri umuhungu mukuru ahamagara umugaragu. Murumva ko yanze no kwinjira mu rugo, yanze kwinjira mu rugo, suko atarurimo twabibonye, ahubwo biratwereka yuko ntabwo ashaka kumenya iby'ubwiru bw'Imana uko nezezwa no kubabarira iki abanyabyaha. Ahamagara umugaragu amaze ati ibyabaye ibyo, amubaza ibyabaye byari byo. Aramubwira ati reka murumuna wawe yaje, none so yamubagiye ikimasa kibyibushye kuko amubonye ari muzima. Undi ararakara yanga kwinjira, nuko se arasohoka aramwinginga. Murumva yuko umwana yanze kwinjira, ahubwo byasabye se ko ajya kugenza gute kumushaka. Kambabazi se ko yarasohotse akajya kumushaka. Uyu mwana we yarazimiye cyane, ntabwo yarazimiye, yarazimiye kandi yazimiye nabi. Hari amagambo tuyise muri kino gitabo cy'imigani ya Kristo ababaje. Imana igufashe kugira ngo wumve neza agahinda k'uyu mubyeyi yatewe n'umwana wa kabiri cyangwa umwana mukuru, umwana wo mu rugo, ukuntu karagahinda kabaje kuruta ako yatewe n'umwana wa mbere. Maze asubiza ati murebe ubyo amusubije n'agasuzuguro, maze imyaka myinshi ngukorera, ntabwo nanze itegeko ryawe, ariko hari ubwo wigeze umana agasekurume ngo nishima n'inshuti zanjye. Kubwira se ngo ese wigeze umana agasekurume ngo nishima n'inshuti zanjye, ni ukuvuga ngo uyu mwana wawe ko wamutanzeho iby'igiciro cyinshi, ko mbona wamutanzeho byinshi cyane,
ko mbona ikiguzi cyo kugira ngo yongere kuba umwana wawe gihenze, kuko twabonye ko cya kimasane urupfu rwa Kristo. Ngewe kutarama na bikeye, watanze byinshi ku munyabyaha, ariko ngewe nk'umukiranutsi ko mbona ntacyo. 30. Maze uyu mwana wawe yaza, wamaze ibyawe akabisambanisha, akaba ari we ubagira ikimasa kibyibushye. Uyu mwana wawe wagiye kure, niwe ugiye gutanga ikiguzi kingana gutya, aho kugira ngo ugitange kuri ngewe urimo hano. Uyu mwana yarazimiye mu rugo, yego cyangwa oya? Mushinye namwe kujya mubona. Uyu mwana murona yarazimiye cyangwa ni umwana wo mu rugo? Uyu mwana yazimiriye kure mu rugo. Yazimiriye mu mirimo no gukorera ibihembo kwa se, aho gukoreshwa n'urukundo, nkuko aya magambo twasomye mu gitabo cy'imigani ya Kristo. Reka mbasomere ya magambo nari bararikiye gusa ko nari basezeranye ko ndibasomere dushaka n'umusozo kuri uyu mwana mukuru. Amagambo abashe cyane. Nubona ko ubwa uri umunyabyaha, wakijwe gusa n'ubuntu bw'umukiza, uzagira abandi banyabyaha impuhwe, barembejwe cyangwa se barembejwe n'ibyaha. Amen. Nubona ko ubwa uri umunyabyaha, ariko ukaresubiza amaso inyuma ukabona ukuntu wakijwe n'ubuntu bwa Kristo, ubwo buntu bwa Kristo buzatuma nawe utangira kugira imbabazi abandi banyabyaha barembejwe n'ibyaha. 31 dusoza tugana ku 32. Ise akomeza kunegosiya na wa mwana, yatangiye kunegosiya nawe, yatangiye kujya inama nawe. Nawe aramubwira ati, mwana wanjye, turabana iteka kandi ibyanjye byose ni ibyawe, ariko kwishima no kunezerwa biradukwiye rwose, ko murumuna wawe uyu yari yarapfuye none arazutse, yari yarazimiye none dore arabonetse. Isi yatangiye kunegosiya, yatangiye kujya inama n'umuntu utabasha kumva. Oya, umuntu wambaye ubusa utemera ko yambaye ubusa, wamwambika bikakorohera? Yego? Umuntu yambaye ubusa ariko ntiyemera ko yambaye ubusa, buriya kugira ngo uzamwambike byakorohera? Se nawe arimo aringinga umwana ati, reka twishime. Uwari warapfuye yagenje gute? Yazutse. Reka twishime mwana wanjye, kubera yuko hari wari wagiye kure ariko yagenje gute? Yigijwe hafi ya se. Uyu mugani ngo wasoje tutabwiwe amakuru yuko uyu mwana yaje kwemera inama ya se cyangwa atagenje gute? Atayemeye. Hari impamvu ki byagenze gutyo? Hari impamvu ki byagenze gutyo? Reka ayo magambo tuyasome mu migani ya Kristo, cyiciro cya 16 volume ya mbere n'ubundi kuri page ya 97. Nabwiye ko ari muri kino gitabo haranditse ngo imigani ya Kristo chapitre 16 page 97. Mbese umuhungu w'imfura yaba yarageze aho akabona ko nubwo murumuna we yagiye aragoramye akiri umuvandimwe we? Ni ikibazo. Cya kabiri, yaba yaricujije inabi n'ishyari yagiriye murumuna we? Kuri icyo Kristo yaracecetse. Amagambo ati imigani ya Kristo ntiyadusobanuye ibirenze ibyo. Yashatse ko abumva uwo mugani bishakira umwanzuro w'ibyakurikiyeho. Nawe Kristo aragira ngo akubaze ngo, ese ko ndi kugira inama? Buye no kuri Laodikiya abantu bihutira kwifatira umwanzuro. Abantu batavuga bati, Laodikiya ko Imana yigiriye inama, ariko se hejuru munsi yo kwigira inama hari aho twabwiwe ngo Laodikiya yemeye inama cyangwa yarayanze? Yesu aragira ngo wifatire umwanzuro. Yesu aragira ngo kuko ari we mwana wazimiriye mu rugo, kuko ari we mwana wazimiriye mu rugo, ari we mwana udashaka kugizwa hafi ya so, wibwira kuri hafi ye kandi umutima wagiye kure ya data wa twese cyane. Yesu aragira ngo wifatire umwanzuro. Ese umwanzuro wakwifatira ko urukundo se yari afitiye wa mwana wagiye, tubonye ko narwo rukundo se afitiye n'umwana wazimiriye mu rugo, ese nawe ararumufitiye cyane kugeza ubwo se ahagarika ibirori akaza kunegosiya n'umwana mukuru? Nuko aramwanze cyane, uko aramukunze. Nuko aramukunze, nuko arabonye ko umwana yazimiye kandi nawe akeneye kuza kumushaka, kandi kumushaka nta kindi amushakaho, ni nk'icyo yashakaga umwana wa mbere, aricyo cyitwa kugenza gute? Gira umwete wihane. Imana igufashe kugira ngo nawe wifatire umwanzuro w'ibizakurikira, icyemezo cyiza urifatira ubugingo bwawe. Ndagusabira
kugira ngo ufate icyemezo cyiza ugifatira ubugingo bwawe. Imana irakugira inama, Yesu arakugira inama, aravuga ngo dore mpagaze ku rugi, ndifuza kugushakaho imbuto zikwiriye abihannye. Ihane, numara kwihana ngo usoromeho imbuto zizakugahaza abandi, imbuto nzakoresha kugira ngo uko ubuntu bwanjye bwagukijije nawe izo mbuto zigere ku bandi, nabo bamenye kugira neza kw'Imana, maze nabo bakizwe. Ufate icyemezo cyiza kizadetermina umwanzuro uzakurikiraho imibereho yawe. Nibyo ngusabira, nanjye nsaba mu izina rya Yesu. Kadusenga Imana. Mana yacu turagushimye cyane, twazimiriye mu rugo ntitwabimenya, amaso yacu twagiye tuyahanga abazimiriye kure yo mu rugo, twibwira yuko twebwe abari mu rugo tutazimiye. Ariko iby'umuhungu mukuru biradutangaje muri uyu mugoroba. Tubonye neza uburyo kibihwanye bifitanye isano natwe muri kino gihe, watubwiye ko ashajya abafarisayo mu bihe byose. Uburyarya bwacu bwarangaga abafarisayo, natwe turabufite. Uko basigaga inyuma nyamara imitima yabo yuzuye ibibi gusa, niko natwe tumeze. Ijambo ryokiza imitima yacu kandi dusigiye akanya ko kwibwira ngo buri wese afate icyemezo cyazadetermina ibizakurikiraho. Udutere kugarukira Mana, utubashe kwihana by'ukuri no kwiyegurira burundu tumaramaje mu izina rya Yesu. Amen.